Ese ubwo ikibazo kirimo ni ikihe? Nyine oya, impamvu byavuze kuriya ni uko abantu bisa nkaho bari abantu bavuze ko ngo Jay Squeezer ashobora kuba ari umwe mu bantu bo mwa kiriya gihugu, kandi none Nyine ashobora kuba iriya foto ari nka press. Ashobora kuba ari umukongomani. Yeah, urakoze cyane. Nyine kuba umukongomani byaba ikihe kibazo? Oya, nta kibazo kirimo, ahubwo twe turashaka None se nicyo kintu ndimo nibaza nyine, kuba umukongomani byaba ikihe kibazo? Oya, kuba umukongomani ntabwo ari ikibazo, bro. Kuba umukongomani si ikibazo, ahubwo ni ukuntu ngo wagaragaye usa nk'ubakasa cyane. Mwese abakongomani se? Urakoze. Mwese abakongomani? Eh. Buhe buryo ra? Wenda turahera kwa biriya bintu bijyanye na profete. Sinzi nimba aho ngaho turi kujyana. None se mu bintu navuze.